Indirimbo nshya ya King James, umusore Ruhumuriza James, hamwe na lisite cyangwa se urutonde rw'indirimbo yagiye akora, umuhanzi wakunzwe kandi ukora injyana ya R&B. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pero TV Happy, ngiye kubagezaho amateka ya King James na zimwe mu ndirimbo yagiye akora. King James ni umuhanzi wakunzwe cyane, aca ibintu bigacika kugeza na n'ubu. King James ni umuhanzi wamaze igihe kinini mu bugaragu, ariko uyu munota, uyu munsi wa none tuvugana, akaba afite umugore n'umwana. Ni ibintu byiza byashimishije abafana be bahoraga bamubaza ati: "Ko ufite amafaranga, kubera iki utazana umugore?" Zimwe mu ndirimbo Ruhumuriza James yagiye akora zigakundwa n'izindi zose zagiye zikanyuzaho ku njyana ya R&B, hari izo bita "Umugabo", "Narihanye", "Ndagukunda", "Ni wowe", "Naramukundaga", "Yaciye ibintu", "Ganyobwe", "Umuriro watse" n'izindi nyinshi cyane yagiye akora zigakundwa zikaba hit, za "Mapupeti", "Mapupeti" n'izindi nyinshi cyane. Ni umuhanzi wubatse izina, ni umuhanzi nyine ujya kuri stage yaririmba yavuga ntibavuge, araririmba pe, yavuga ntibavuge. Yo, niba wageze hano kuri umuyoboro wa YouTube channel, kora subscribe, like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi cyane. Ni ingenzi cyane, nkomeje kugenda nshimira abantu mwese mwagiye mukora subscribe, like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi. Ruhumuriza James ni umuhanzi ujya kuri stage yaririmba ntibaririmbe, yo araririmba pe, abakobwa noneho bagatwarwa. Oh, yigaruriye imitima ya benshi, aracyayigarurira, aracyari mu njyana, uretse ko yagiye akorana collabo n'abandi bahanzi benshi cyane. King James mu mikorere ye, iyo akora indirimbo akoresha aba producer bakizamuka kugira ngo abazamure. Aha nicyo cyiza cya King James, cy'umusore Ruhumuriza James. Ndabakunda cyane pe.